hanyuma tugatangira twibwira nakoze nitwa Kayitare Constante umukozi wa karere ka ushinzwe ubyiruko umuco na siporo hanyuma ndi umuntu akibaza muri kano karere ishusho y'imyidagaduro ihagaze gute ishusho y'imyidagaduro hano ihagaze neza cyane cyane ko dufite n'ibi infrastructure zihagije dufite ibibuga dufite piscine ibijyanye n'imyidagaduro siporo hano byose bimeze neza kandi dufite n'urubyiruko rubikunda dufite ibigo by'amashuri byinshi dufite kaminuza nyinshi zirimo urubyiruko rwinshi kandi rukunda siporo rukunda kwidagadura ku buryo ubona byitabirwa neza hari amakipe cyangwa se amakipe cyangwa n'ibindi mujya mugira byegukana ibikombe mu gihugu irahari dufite amakipe y'ibigo by'amashuri kaminuza dufite amakipe za krebe zigenga ndetse ko dufite n'ikipe y'umupira w'amaguru Mukura Victory Sport tukagira ba athlete ba krebe athletisme tukagira na za academy z'abana hariya ku Kabutare ku buryo ubona yuko hano bacu mu by'ukuri turi mu nzira nziza ese mu bantu bishanga ya Primus Guma mwari ifite akamaro ku karere ifite akamaro kuko bikangurira urwarubyiruko rwacu kugerageza guteza impano zabo imbere iyo babona rero abandi batera imbere nabo bituma bagira iryo shyaka bigatuma bagira umuhate wo kurushaho nabo kunoza impano zabo bityo nabo bashobora kuzajya mu marushanwa nk'abandi mu myaka iri imbere ubu kugeza umwe karere hari ibikorwa byavuye bafite bya siporo bihuriza hamwe abaturage batandukanye ubu ngubu turi mu marushanwa y'umurenge Kagame Cup amarushanwa ahera ku rwego rw'akagari akazamuka kandi ikipe yacu ihagaze neza muri football ejo ngira ngo umunsi w'ejo nibwo tuzajya mu kuri finale cyakora ntabwo twaje gukinira finale ariko tuzakina umwanya wa gatatu na mwaka ushize twe twagarukiye kuri finale umva yuko duhagaze neza kugeza ubu dufitemo n'abatlete abatlete bagera kuri bane nanakubwira ko muri abo bane bazajya kurushanwa ku rwego rw'igihugu ejo harimo babiri batoranijwe kuzarushanwa ku rwego mpuzamahanga bazajya mu gihugu cya Nigeria mu kwezi gutaha murakoze cyane murakoze